guys, nize kumeze neza aho muri hose nini mushya hano nitwa Aisha. Nkuko rero mwabisomye muri title, ngiye kubasangiza akamaro cyangwa se utumaro tugiye dutandukanye twa coconut oil. Mbere yuko twicara muri video, niba utarakora subscribe, please do subscribe na kano k'umutuku kanditse subscribe mu cyongereza cyangwa se sabune mu gifaransa, utibagiwe gukanda akadodera ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video nshya ujye uyibona uri uwa mbere. So guys, tudatinze, ikintu cya mbere ngiye kubaganirizaho akamaro ka mbere ka coconut oil ni ku ruhu, kuko coconut oil ifite akamaro kenshi kagiye gatandukanye, gusa abantu benshi bazi benshi o majorite bazi wenda utumaro tubiri niba ariko navuga cyangwa se akamaro kabiri. Ego abenshi bazi kuyisiga, kuyakoresha mu musatsi cyangwa se ku ruhu. So ngenda hera uburyo afasha ku ruhu. Ikintu cya mbere, coconut oil ifasha uruhu cyane cyane abantu bafite amatashi yananiranye, abantu bafite ibiheri nyine byanze gukira. Guys, njyewe rwose nababera umuhamya, coconut oil ni amavuta meza cyane, aragenda akagira uruhu rwawe rukaba rugatoha. Mbese ikintu coconut oil ikora, iragenda igatoshya uruhu rwawe, ikagukiza ya matashi, ikagukiza bya biheri, uruhu rwawe rukagenda rukamera nk'urw'ababebe. Abantu mukoresha coconut oil ndabizi namwe ko muzi iri banga coconut oil, kandi icyiza cya coconut oil ntabwo ireba kuba ufite uruhu rwumye cyangwa se uruhu ruri oily, kuko ndazi ko muzi hari abantu baba bafite uruhu rw'amavuta n'uruhu rwumye nyine rukanye rwumye kwa. Rero coconut oil ntabwo ireba ibyo ngibyo, oya, waba ufite uruhu rwumye, waba ufite uruhu ruri oily, uyisiga coconut oil ukagira uruhu rwiza, ya matashe yose umva akagenda. Ikindi navuga ku kamaro ka coconut oil ku ruhu, abantu mufite stretch mark, amaribori guys, abantu mufite amaribori, ndazi ko nta muntu utazi amaribori cyangwa se stretch marks. Niba ufite amaribori yanze gushira, koresha coconut oil, uzambwira nyuma y'igihe runaka, ntabwo ahita ashira uwo munsi cyangwa ejo. Ego bisaba nyine ukomeze waplayinga, gusa amaribori aragenda ukayabura neza. Okay, ako ni akamaro ka mbere ka coconut oil. Akamaro ka kabiri rero ni ku musatsi cyangwa se mu musatsi cyangwa se mu mutwe. Umuntu ukeneye umusatsi ubyibushye, umuntu ukeneye umusatsi mwiza ufite mbese vitamine cyangwa se gukuza umusatsi wawe waranze gukura, guys, nakugira inama yo gukoresha coconut oil, kubera ko ni amavuta meza. Niba kandi ikindi ufite imvuvu, niba urwara imvuvu, ese wamenya ikintu gitera kuba urwara imvuvu? Ese wamenya waba uzi niba atari ayo mavuta wisiga? Wenda mabi, ntago mbabwiye muve ku mavuta yanyu guys, oya. Gusa ngiye kubabwira icyiza cya coconut oil cyangwa se amavuta y'inazi. Ego amavuta y'inazi umva agukiza imvuvu. Ubundi urebye ikintu gitera imvuvu cya urebye nyine ahanini ni uko uruhu rwawe, ni nka kwa kundi usanga nk'umuntu asiga amavuta mu mutwe agasiga umusatsi gusa ntasige hehe ku ruhu. Rero ahanini usanga kuba udasiga ku ruhu rwo ku mutwe nicyo kigutera imvuvu, kubera ko rwa ruhu rwo ku mutwe rumera nk'aho rwumagaye, noneho rugatangira kuvuvuka. Rwatangira kuvuvuka rero nizo za mvuvu ubona ukavuga ngaye imvuvu, kandi guys ni wowe wabyiteye. So ikintu coconut oil bufasha uko umaze koga mu mutwe cyangwa se ufite nk'ibisuko, usiga hasi ku ruhu, ya mavuta aragenda akoroshya uruhu rwawe, bya bintu byo kuvuvuka nyine bigashira. Ikindi niba ushaka umusatsi ubyibushye, usiga ku ruhu, ugasiga no mu musatsi. Icya mbere cyo ama coconut oil ikurinda ko umusatsi wawe wagenda uri gucika guys.
ukurinda gucika k'umusatsi kuko hari nk'abantu tuvwenda usanga nk'umusatsi yabo irimo produit cyangwa se na produit irimo none umusatsi ukazajya ugenda ucika nyine niki kibitera nuko yako wa musatsi uragenda ugakanyarara ikintu cyakanyaraye guys murabizi kiravunika no musatsi rero nawo uyitumera nyine nkaho uri gucika mbese umera nka stilway so ako na akamaro ka kabiri ka kukunata oil akamaro ka gatatu nifuje kubasanditse ka kukunata oil guys mwihangane nabyanditse ahantu kugira ntaza kwibagirwa cyangwa se nkagira icyo nibagirwa kubabwira ikintu akandi kamaro ka coconut oil badamu bakobwa ni mwebwe ndi kubwira akamaro keza cyangwa se wenda bamwe baburira ibisubizo infection guys coconut oil mwari munsi kwikiza infection mwari mubizi nje kubibabwira rero niba ntabyo mwe muzi coconut oil ikiza ama infection ya infection izingizi zo hasi nyine abagore cyane cyane abagore benshi bakunda kurwara ama infection hari n'abasanga yarabase rwose umva barakoresheje imiti yose byaranze rero nakugira inama yo kugerageza coconut oil nzi ko yagufasha rero coconut oil ikoreshwa gute mu gukiza infection iyi coconut oil impamvu nyine ikiza ama infection iyi ngiyi bita yeast infection harimo iriya acide yitwa caprylic acid guys sinzi niba mbisomye neza gusa iyo acide niyo igenda ikagufasha nyine igafasha ya myanya ndangagitsina ya myanya ndangagitsina nyine mbese ikagufasha ikaba yakwica za mikrobe zose zirimo ya ma infection wari ufite agashira neza so uburyo bwo gukoresha iyi coconut oil ni gute ntabwo ufata amavuta ngo ushyireyo oya nta nubwo bisaba ngo ufate amavuta menshi oya ushobora gufata utuvuta dukeya ugasiga ku ntoki wamaze kwitabaza mbese umeze neza usa neza wangiza ugafata utuvuta dukeya ushobora kubikora mu gitondo na nijoro wenda ugiye kuryama ugafata utuvuta dukeya ukahasiga ugasa nk'aho uhamasa ntago bitinda ntago bifata igihe kinini ya coconut oil iragenda ikagukiza ya ma infection bwa buribwe wari ufite kwa kundi wumva gushaka kwishimagura biragenda bigashira ariko mwibuke yuko ntabwo ukoresha coconut oil yose ubonye ntabwo ukoresha coconut oil yose ubonye nk'uko ku ruhu hari abo amwe n'amwe atagwa neza kubera ko inganda z'amavuta ni nyinshi ziratandukanye ushobora kuba warakoresheje coconut oil yo mu ruganda runaka wakoresheje mu ruganda rundi akakugwa nabi so njyewe inama nakugira mbere yuko ugira coconut oil usiga mu gitsina cyawe guys ndagusabye ntuzavuge ngo ntabwo nakuwoninze menya ese iyi coconut oil imeze ite ese ndayizeye ese ni njyewe wayikoreye cyangwa se uwayikoze ndamwizeye ushobora no kutagura ayo ngayo ushobora no kwikorera dukeya kubera ko ntabwo bisaba amavuta menshi ntabwo bisaba gukoresha menshi uya ufata dukeya ukahamasa iminsi mikeya ugakira akandi kamaro rero ka coconut oil nababwira bakobwa muriteguye ese mwamwiteguye kumva aka kamaro coconut oil ijyana inda belly fat icyo twakwita belly fat inda nyine mbese niba ufite inda tega amatwi rero nkubwire guys coconut oil ijyana inda ese ijyana inda mu buhe buryo cyangwa se gute ukuntu ijyana inda rero uko umaze gukaraba ufata ya coconut oil guys ntabwo ari ibintu byo ku braginga cyangwa se nyine byo kubashyiraho byo kubabeshya oya ni ibintu biri byo
ni mana yanjye mufata iminsi cyangwa icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri muvuge ati reka ndebe se ibi bintu nibyo coconut oil rero ikintu ukora iyo umaze nko gukaraba urayafata ukayasiga mu ntoki nkuko bisanzwe nkuko wisiga amavuta bisanzwe warangiza ukayasiga ku inda yawe ukayimasa guys ukayimasa neza igihe gitoya ho yanda yanda yanze kugenda numenya nahaniki ikindi kintu cyiza abantu benshi mara andi kimaze mbese kituzahaje niba ariko navuga abantu dushaka ku losing weight guys nanye ndimo rwose nshaka ku losing weight ahubwo niba hari izindi nama wangira please comment in the comment section umbwire ikintu nakora kugira ngo losing weight byihuse. So amavuta ya coconut oil yinaze amavuta yinaze afasha no kuluzinga weight ku gutakaza ibiro ese nubuhe buryo wayakoresha mu kugira ngo utakaze ibiro benshi babyibaza rero coconut oil ukuntu yakoresha kugira ngo utakaze ibiro ushobora gufata ushobora kuyatekesha icyo ni cya mbere ariko ntutekesha amavuta menshi ujya cyangwa se wamara guteka nyine watetse ibiryo byawe bitekesheje utuvuta duke kameme nk'abantu bashaka ku losing weight cyangwa se bitanarimo n'amavuta ufata utuyiko tubiri utu dutoya twicyayi ego utuyiko tubiri twa coconut oil cyangwa se kamwe iyo coconut oil yawe ifashe ikomeye ukoresha kamwe iyo ari amazi ushobora gukoresha tubiri ego kuko hari igihe igakomera igafata hari n'igihe iba yoroshye nyine ari amavuta atemba so niba ari amavuta atemba ukoresha utuyiko tubiri niba ari amavuta afashe ukoresha akayiko kamwe ugashyira mu biryo byawe byahiye ukarya ariko guys mwibuke yuko ntabwo urya n'uwahuranya urya uturyo nyine ibiryo biringaniye nk'umuntu uri gushaka gutakaza ibiryo kamwe noneho warangiza ugafata amavuta yawe ukayongera mu biryo ukavanga ukarya so ako niko kamaro nari mbafitiye ka coconut oil nimenya n'akandi kagiye gatandukanye nako nzakabasangiza so mwakoze kubana nanjye ndabakunda guys mugire ibihe byiza.